twongeye kubaha ikaze kuri YouTube channel yacu Kubaho Neza, tukaba tubashimira uburyo mukomeje kudukurikira muri benshi ndetse n'uburyo mutubwira muti turabikunze ibiganiro byanyu, birimo inyigisho nziza, biradufasha, bidufasha kumenya amakuru amwe tuba dukeneye atuma twita ku buzima bwacu, atuma tubaho neza. Uyu munsi rero tukaba twaje mu gikorwa cyateguwe n'urugaga rw'abavuzi b'indwara zitandukanye ariyo Rwanda Allied Health Professions Council. Akaba rero ari urugaga ruri kwizihiza imyaka 10 rugiyeho, rukaba rukora ubuvugizi ku ndwara zitandukanye, by'umwihariko indwara zitandura uyu munsi zihangayikishije isi n'u Rwanda rurimo, harimo izo za diabete, imivuduko, indwara z'imitima, indwara zifata mu ngingo. Bakaba rero muri uko kwizihiza imyaka 10 bavuze bati reka noneho dufashe abaturage kumenya izo ndwara, ariko tunazisuzume, tunazivure. Nkuko mubibona rero inyuma yanjye, ahangaha kuri iyi tente iri inyuma yanjye, bari gusuzuma indwara z'amenyo, naho basanze abantu barwaye bakakura amenyo cyangwa se bakabaha transferi, bakabagira inama yo kugana ku bigo byisumbuyeho, ibitaro byisumbuyeho bizabafasha. Ariko noneho icyambere ni kumenya kwirinda. Mbere yuko batangira kuvura cyangwa se gusuzuma, barabanza bakabagira inama, bakabagira inama y'uburyo nabo bashobora kwirinda indwara zitandukanye, zaba iz'amaso, zaba iz'amenyo, zaba kanseri zitandukanye. Ibyo nabyo tuzagenda tubigarukaho mu biganiro byacu. Uyu munsi rero ikiganiro tugiye kwibandaho ni uburwayi bw'amaso. Bari gufasha abantu kwisuzumisha amaso. Urabona amaso rero umuntu atangira yumva wenda amurya, akabyihorera, utaha noneho ntabona, utaha noneho hajemo rwarushaza, uburwayi bukagenda bukura. Kandi hari uburyo washoboraga kwivuza hakiri kare, bakaguha umuti bigahita birangira. Tugiye rero kubanza guha ikaze ukuriye uru rugaga, abanze atubwire impamvu y'iki gikorwa n'uburyo babona kiri gutanga umusaruro. Reka tubanze tumwumve. Uru rugaga rumaze imyaka 10 kandi inshingano yarwo ya nyamukuru ni ukugeza ku baturage cyangwa abarwayi abaganga babishoboye, bagahabwa ibyangombwa, bakavurwa n'abantu babizi kandi bakora umurimo wabo neza. Kuri iyo myaka 10 rero twaravuze ngo reka tugerageze kugira icyo dukora, noneho twegereze ubuvuzi abaturage dukoresheje abo baganga banyuranye b'inzobere zinyuranye. Ariko dufata iyo nsanganyamatsiko nyine yo kuvuga ngo uruhare rw'urugaga mu kurwanya izo ndwara zitandura, niyo nsanganyamatsiko turimo gukoreramo ubu ngubu. Ubwo rero twari twahisemo ahangahe Mayange, nibwo bwa mbere dukoze igikorwa nk'iki ngiki, tukaba twibaza kandi turabona ko abantu benshi cyane byabagirira akamaro, haje abantu benshi. Mukurikije rero uko abantu bitabiriye, urabona abantu ni benshi, kibaza ese igikorwa giteganijwe mu gihe kingana iki? Murizera yuko abantu bari ku munsi wa mbere baragenda babwira abandi nabo baze? Abantu murizera ko muzaba mwarangije kubasuzuma uko bari kuza ari benshi? Ngiye ndibaza ko tutashobora kubarangiza bose n'ubundi kuko ni iminsi 3 tuzakora. Ariko kuba twavuze ngo tuje hano kandi ari ku kigo nderabuzima, no kuvuga ngo abo bantu bamaze gukangurirwa kwirinda, ko harimo byo kwirinda, harimo no kwivuza. Abandi bazaza nyuma bazakomeza bakivuza nyine nk'uko bisanzwe mu bigo nderabuzima cyangwa mu zindi nzego z'ubuvuzi Minisiteri y'Ubuvuzi yashyizeho. Ariko tukavuga ngo noneho muri iyi minsi 3 abantu baza kwivuza, kwipimisha, tubikorera ku buntu, ntacyo bishyura, kugira ngo noneho urwo ruhare rwacu nk'urugaga rugaragare rwo kugira ngo duteze igihugu imbere, kuko iyo abantu bafite ubuzima bwiza bashobora gukora igihugu kigatera imbere. Mwatekereje rero ko izi ndwara zitandura, nagira ngo mwongere mufashe abadukurikiza, izi ndwara zitandura ni izihe ziri gupimwa hano? Ese ziri kugenda zifata intera ikabije kugira ngo arizo mutekereza gushyiramo imbaraga muri iki gihe? Izo ndwara zitandura ni indwara zo mu mutima, indwara z'ubuhumekero, za diabete, umubyibuho munini, indwara za kanseri, indwara z'amagufa, imigongo, ibintu nk'ibyo ngibyo. Iyo urebye imibare ku isi, nta nubwo ari mu Rwanda gusa, izi ndwara zigenda ziyongera. Niba ziyongera ariko hari n'uburyo zarwanywa. Niyo mpamvu na WHO, ishami ry'umuryango w'abibumbye rishinzwe ubuzima, byashyizemo imbaraga cyane kugira ngo risaba ibihugu kugira ngo bashyireho
ingamba zo kwirwanya izi ndwara. Kubera iki? Kubera ko izi ndwara zigenda ziyongera ko abantu bagenda bakura. Niba rero mu Rwanda imyaka y'abantu igenda yiyongera yo kubaho, imyaka yo kuba igenda yiyongera, ni ukuvuga izo ndwara zishobora kuziyongera. Ariko hari icyo twakora. Nubwo niyo mpamvu twavuze ngo uruhare rwacu ko dufite abanyamyuga inyuranye ariko bose bagira uruhare mu kurwanya izo ndwara. Twakora iki kugira ngo dushishikarize abantu kwipimisha, ariko nanone dushobore kuba twanabavura, kugira ngo natwe dufatanye n'igihugu, mbese ni nk'umusanzu wacu twatanze kugira ngo dufatanye n'inzego z'igihugu zirimo kurwanya indwara zitandura, zashyizeho ingamba nyinshi cyane zo kurwanya indwara zitandura. Hari igihe umuntu aza rimwe hano ndetse bakamubwira ko afite umuvuduko ukabije, bakamubwira ko afite isukari nyinshi, ariko ugasanga n'ubundi aragiye yaricaye. Igihe mwazagarukira nyuma y'undi mwaka mu gikorwa nk'icyo akaba aribwo agaruka. Uvuga rero kugira ngo abantu ibintu bajye mu maraso, bumve ko agomba kujya ahora yisuzumisha, ndetse n'abataje uyu munsi babisuzuguye bumve ko ari inshingano zabo kwisuzumisha kenshi kugira ngo babungabunge ubuzima bwabo. Ibyo nk'uko nababwiye, iyo tuje hano habaho no kwigisha kugira ngo abantu bamenye uko bahagaze, ariko noneho na wundi urwaye ahabwe mbese inama y'ukuntu agomba kwitwara. Kandi nubwo tuba tuvuga ngo ni iminsi 3, ariko ibigo nderabuzima birahari, nubwo ubuvuzi burahari, icyangombwa ni uko amenya ko afite icyo kibazo kandi hari aho bamufasha kigakemuka, kuko izo ndwara dushobora kuzirinda, n'abazifite bashobora kuzikira iyo zivuwe hakiri kare. Tuvuge nka kanseri z'ibere ibonetse hakiri kare barayivura igakira, ariko udashoboye kuyivuza cyangwa ukabana nayo utabizi, ishobora kugera ahantu hanini henshi ku buryo byaba bigoranye kongera kuyivura. So numva rero ko iki gikorwa cyo guhora iteka abantu bakangurirwa kwiyitaho, kwisuzumisha, ari ikintu twese twari gushyira hamwe kugira ngo umuntu ashobore kugira ubuzima bwiza no kuba kumenya uko ahagaze, haba arwaye noneho akivuza. So tugenda rero dufatanya n'izo nzego zose nyine uko babivuze, hari abo bakozi bacu abo ngabo navuga bayoborwa n'urwo rugaga, baba mu nzego zose z'ubuzima, aho ibigo by'ubuzima bose biri baba barimo. Gusa iki twagikoze dushaka kugira ngo twizihize imyaka 10 tumaze turimo gufasha abaturage, tubaha abaganga bakwiriye kugira ngo noneho tugire icyo dukora natwe umusanzu wacu mu kubaka igihugu mu rwego rw'ubuzima. Twegereye kandi umusaza wagannye iki kigo nderabuzima cya Mayange, aratubwira ko yarwaraga amaso ariko ntabihe umwanya, ariko yumvisha itangazo y'uko uyu munsi haza kuba iki gikorwa, yaje mu ya mbere. Basanze arwaye amaso ndetse baza no kumuha umuti. Byumvikane ko rwose abantu bari gufashwa kandi biri gukorwa ku buntu, nta mafaranga utanga, n'umuti na rinete bakazitanga. Uyu musaza rero reka tubwire uko bimeze. Ejo ku cyumweru hashize abantu bagiye mu misa n'abagiye mu zindi nsengero, abapasiteri n'abapadiri batangaje ko uyu munsi abantu bafite indwara, bafite ubumuga, bakeka ko barwaye imivuduko, bakeka indwara zose baba bafite n'ubumuga baba bafite, ko none kuri centre de santé de Mayange bagomba kuza kwisuzumisha ku buntu. Byatumye icyo gikorwa tukitabira tunezerewe, twishimye, twaje turi benshi, kandi kuko hari abo babonyemo umuvuduko, hari abo basanze mu maso arwaye bari kuvura, hari abarwaye amenyo bayabakuye, nabibonye nahageze hepfo. Ubwo icyo gikorwa twakishimiye cyane. Ubwa mbere igikorwa wari ucyumvishije se inangaha? Oya, cyari gisanzwe kihaba, ariko njye n'ubwa mbere naje. Kuki se ukitabiriye bwa mbere kandi cyari gisanzwe kihaba? Ni ukuvuga ngo cyari gisanzwe kihaba, ariko mu gihe cyabaga numvaga njye ndi muzima nta kibazo mfite, ariko kubera ko ndwaye amaso nicyo cyatumye nza. Wisuzumishije amaso? Nisuzumishije amaso. Basanze bimeze bite? Amaso ararwaye. Baguhaye iki? Barampa umuti, ntabwo ndawufata ariko barawumva. Uvuga ngo banagusuzuma bakaguha n'umuti? Rwose. Kandi ku buntu udakoresheje na mituweli? Nta mituweli, sirita uko nyifite ariko. N'ubusanzwe urayifite? Ndayifite, nyitanga mbere. None umaze ku bijyanye no gusuzuma imivuduko, isukari babonye bimeze gute? Barambwiye ngo ntangire amazi menshi kandi isukari nkeya, inzoga yo na mbere sinayinywaga, ariko niba wayinywaga ugomba kuyireka
n'itabi ukarireka naryo sindinywa, mbega batugira inama nyanama, inama ishobora kudufasha urumva ugiye kubikurikiza cyane uyu munsi. N'abagenzi banjye bataje ndabaha inama. Nshaka kubwira ngo abandi nabo babisuzuguraga nkawe bakumva bitabareba, urababwira iki? Ndababwira rwose nkigerayo, ndababwira nti ibyiza byabaciyeho, abantu bari kutuvura ku buntu, nta mafaranga, nta kindi kibazo, bakagukurira iryinyo, ahandi iryinyo barikurira amafaranga hejuru y'ibihumbi 4 none bari kurikura ku buntu. Amaso bari kutuvura ku buntu, imivuduko bari kutugira inama, ibisukari byinshi bari kutugira inama. Ndabumva nkivaho nta kindi babwira. Hanyuma rero urashima ute kino gikorwa n'abagiteguye? Ndashima, ndabashima mwebwe mwateguye iki gikorwa, nshimira na Perezida wa Repubulika wacu, nshimira aba baganga nabo b'inzobere banze gukorera iwabo bakaza kudukorera. Ni ukuri iki gikorwa ni cyiza, ni ingirakamaro, numvise njye ngikunze cyane kandi nta munyarwanda wacyanga. Dusoza rero twegereye umwe mu baganga b'amaso uri gusuzuma, atubwire uko babona iki gikorwa, ndetse tuze no kuganira birambuye ku burwayi bw'amaso, indwara zikunze kuboneka, icyo bari gufasha abantu, ndetse n'uburyo abantu bashobora kwita ku maso yabo bakabungabunga indwara zishobora kugera naho zatera ubuhumyi cyangwa se indwara zidakira. Nawe tumuhaye ikaze. Hano urebye ikintu turi gukora, turi gusuzuma indwara z'amaso zose muri rusange, usibye ko ari ziba zigiye hejuru tutabasha kubona turi hano kuko ibikoresho byose by'ibanze turabifite. Turabasuzuma abafite indwara zishobora kuba zavurwa n'imiti, hari imiti twabazaniye turi kuyibaha. Abafite indwara zivurwa n'amarinete yo gusoma, nazo turi kubaha amarinete yo gusoma bakajya gusoma. Ikindi ni abafite uburwayi buvurwa ari uko babakoreye operasiyo, abo turi kubona hano turi kubohereza aho bashobora kubafasha, tukababwira n'uburyo bashobora kugerayo, kuko urumva nimba ari uburwayi busaba gukorerwa operasiyo bizasaba kunyura mu nzira ya transfert, ko bose hano bakoresha mituweli de sante. Turi kubandikira akanoti bashobora kujyana ku kigo nderabuzima, bakaba babaha transfert berekeza ku bitaro by'akarere, noneho ku bitaro by'akarere bakazaba ari babohereza abo batabashije gukorera. Nk'ishaza muri rusange ryo ku bitaro by'akarere mu gihugu hose bararivura. Abo turi kubonana uburwayi bw'ishaza turi kubohereza ku bitaro by'akarere hano i Nyamata, kandi turizeye ko ariho bazabonera ubufasha baturiye bajya kure. Murakoze. Iyi gahunda urebye igihe imaze kugera gusuka mbere bayi, ubona ikenewe koko? Urakoze. Iyi gahunda irakenewe cyane kubera yuko hari abantu baba barwaye ariko batuye kure y'aho ubuvuzi bw'amaso buri. Ikindi hari abarwaye badafite ubumenyi bw'uburwayi bafite, ugasanga rimwe na rimwe baratinda kugera kwa muganga, bakaba banahagera ubufasha bw'ibanze butagishobotse. Ikindi hari ababa barwaye noneho bakaba banatekereza yuko ubwo burwayi wenda baba barabaroze, ahubwo bakajya kwivuza mu buvuzi bwa Kinyarwanda. Noneho ubwo buvuzi bwa Kinyarwanda bukaba bwabangiriza amaso, bakazaza n'ubundi nta bufasha bufatika dushobora kuba twabaha. Iki ni igikorwa gikomeye cyane cy'ingenzi cyo gukangurira abaturage kuza kwa muganga, noneho banahagera ukaba wanabafasha bakabona ko uburwayi bari bafite ko bushobora gukirira aho ngaho, cyangwa se butanakira aho ngaho ukaba wabaha icyerekezo cyo bashobora kubonera ubufasha. Ni igikorwa cy'ingenzi, kirakenewe cyane. Ukurikije abaguciye mu maso bashoboye gusuzuma guhera mu gitondo, wabonye byifashe gute? Ese kuko bafite uburwayi bw'amaso batari bazi? Kurebye abo maze gusuzuma harimo abafite urushaza, indwara y'urushaza mujya muyumva, ariya twita cataracte, barimo maze kubona batari babizi. Bakavuga ngo ni igihu kirimo, ngo mbona hameze nk'aho ari mu gitumbiko cya mu gitondo, atazi ko ari ishaza. Hari abandi rero bafite infection mu maso, cyane cyane mu giturage bakunda kugira ama infection cyane kuruta mu mijyi, ko buriya bitewe n'iki kuki mu giturage bagira infection mu maso kurusha mu mijyi? Murakoze. Akenshi mu giturage ubona ko iyo tugerageje kugereranya no mu mujyi ntabwo bita ku isuku yo mu maso cyane.
umuntu ashobora kubyuka akajya mu murima agahinga, yabona akantu gatarukiye mu maso akaba yakora mu maso atabanje no gukaraba intoki ngo wa mwanda yari afite agashyiramo indi myanda, reba akantu kagiye mu jisho kakomerekeje, nawe arangije akojeramo intoki zifite mikorobe, infection direct. Iyo infection rero ushobora kugenda ukaba wananduza n'abandi, cyane ko ushobora kubasuhuza no bakaza kwikora mu maso batabizi, ya infection ufite bikaza kurangira uyanduje abantu benshi. Ariko mu mijyi ho akariko kose abantu bitabira kujya kwa muganga hakiri kare. Ikindi bagira isuku mu maso cyane, urebye ni icyo kintu tubona kiba gituma akenshi abantu bagira ama infection menshi mu giturage kuruta mu mijyi. Muri hano rero mu minsi 3 ndagira ngo ugire ikintu ubwira abantu badukurikiye bataje hano, ariko unahite unaprofita ubabwire kubungabunga amaso yacu, isuku y'amaso, dukumira indwara zishobora kubaho z'amaso, harimo izo za cataracte, harimo izo za infection, harimo ubuhumyi bushobora guterwa n'izindi mpamvu. Abantu babikumira gute? Murakoze. Nk'uko bajije turi hano mu minsi 3, wa mbere ejo kuwa kabiri ndetse no kuwa gatatu tuzaba turi hano. Ikintu nabwira abatwumva nuko barushaho kwita ku maso yabo. Buriya amaso niyo dukoresha tureba muri rusange. Buriya umuntu ushaka kureba uburyo yabaho igihe amaso aba atabona neza, umuntu ashobora nko guhumiriza iminota 3 agatembera hanze akareba ukuntu byaba bimeze. Umuntu udafite amaso abona isi mubera umwijima, uyu rumuri tubona ku isi ntabwo aba rubona. Ni ukuvuga ngo rero iyo tubona urumuri dushobora gukora, dushobora kuganira, dushobora kwiteza imbere n'ibindi bikorwa muri rusange. Bivuga ngo amaso ni imwe mu rugingo ushobora kuba rwadufasha kugera ku iterambere. Nabakangurira rero gukurikirana amaso yabo, nko kujya kwivuza igihe bumvishe mu maso hari ikitagenda neza, igihe babona aho barebaga bicaye batakihabona neza, igihe babona bari hateye iterambere, abantu basigaye bakoresha telefone, computer, basigaye bareba televiziyo, igihe abona ari kureba televiziyo akabona ntabwo ari kuyibona neza, uwo nawe yagombye kwihutira kuza kwa muganga. Ababa bafite ibyo bibazo bari hano hafi rwose baza tukabarebera, abo tutafashiriza ngaha dushobora kuboriyanta aho bashobora kuba babonera ubufasha. None abantu babungabunga ubuzima bw'amaso, ikintu cyiza cyo kubungabunga ubuzima bw'amaso buriya ni n'ibintu byoroshye, nuko akenshi abantu tutabiha agaciro. Isuku yo mu maso, kubera ukuntu tubyuka mu gitondo twese tugakaraba mu maso, biriya bintu ni byiza kuko bituma hari ubwirinzi twongera mu maso yacu, ku buryo uwo munsi tuba tugiye kwirwa ivumbi ibindi bintu byinjira mu maso, ku buryo ijisho riba rimaze kugira tubyutse tukoza, amarira yacu afite ukuntu akoze nawe ubwayo afite ubwirinzi, yirirwa arwana n'izo mikorobe duhura nazo mu ivumbi n'umuyaga duhura nabyo. Ibindi ni ukwisuzumisha amaso nibura rimwe mu mwaka. Byakagombye kuba umuco nubwo waba utarwaye, kuko hari uburwayi buza gahoro gahoro wowe ukaba utababara, nk'ibyo twita glaucoma. Ibi byo kugira ngo amazi yo mu maso azamuka abe menshi yangiza ijisho umuntu atabizi, biza umuntu atababara. Uko biza umuntu atababara rero, buriya iyo ugiye kwa muganga muri controle nka rimwe mu mwaka, muganga abibona ko hari uburwayi burimo kwataka wowe utabizi, akaba yagufasha. Ikindi ni ukwivuriza igihe. Kwivuriza igihe ukigira ikibazo gitoya kitarakomera ugahita uza kwa muganga. Ikindi ni ukurya indyo yuzuye. Kurya indyo yuzuye irimo vitamine bitunga umubiri. yuzuye se yahura hehe n'ubuzima bw'amaso? Buriya amaso ukuntu akoze akoresha cyane vitamine A. Kugira ngo umuntu abone neza agomba kuba afite vitamine A ihagije mu mubiri. Iyo vitamine A tuyibona mu byo turya. Izi mboga z'ibyatsi dodo zisanzwe dushobora kuba twabonamo vitamine A ihagije rwose. Mu magi, aya magi uriya muhondo w'igi buriya ugeramo vitamine A. Izi mbuto zifite ibara ry'umuhondo ziriya zibamo vitamine A. Isombe iyi ngiyi iboneka ahantu henshi ibamo vitamine A. Akenshi usanga abantu bibanda mu kurya ibindi ariko ugasanga ntibarya imboga n'imbuto, abo baza kenshi batabona. Twareba tugasanga babitewe n'uko hari ibyo batitayeho mu mirire yabo. Vitamine A iboneka mu bintu ushobora kuboneka ku buryo bworoshye. Nakangurira abantu kurya imboga rwose n'imbuto, habamo amavitamine arinda amaso yacu. Murakoze. Akabazo ka nyuma, hari indwara z'amaso zidakira? Buriya indwara z'amaso zose nka 99% zirakira, ariko hari umubare w'izidakira urumva ko ari we muto cyane, 1%.
nk'iyo ndwara nakubwiraga bita glaucoma cyangwa glaucome iterwa n'uko amazi yo mu jisho aba yazamutse ntabwo igikira. Nta hantu ihurira n'umuvuduko w'amaraso, ariko dukunda kwita ko ari umuvuduko wo mu maso, ariko yirihariye. Iyo uje kwa muganga tugasanga yamaze kugufata, duhagarikira aho byari bigeze, ariko ntabwo ibyatakaye bigaruka. Urumva ntabwo ibigikize, ibyangiritse ntabwo biba bigisanwa. Biba byiza, niyo mpamvu nakangurira abantu kuza kwa muganga tukareba aho igeze, cyangwa nimba ntayo bafite, kuko iyo tuyifatiranye itaragera kure, nibura ibyari bisigaye turabirinda ntibyangirike, ariko ibyangiritse ntabwo tubigarura. Ikindi ni amakanseri. Amakanseri buriya nayo tuyibonye igihe cyararenze, ntabwo nakubeshya ngo twayivura igakira. Turafasha bisi kicuma, ariko ntabwo twayivura burundu. Ikindi ni indwara zivurwa n'amarinete. Zivurwa n'amarinete zifasha abantu kureba kure neza cyangwa gusoma neza. Bira ntabwo ari amarinete aba yabavura iriya ndwara ngo ikire, ahubwo ibafasha kubana n'uburwayi bwabo. Kuko iyo bakuye muri rinete n'ubundi barongera kukubwira ngo ntibabona neza. Urumva ko rinete ni nk'imbaga umuntu aba afite, ntabwo biri bufate cya kibazo cyo kutabona kure neza ngo igishyire ku murongo, nazikuramo akazishyira ku ruhande ahabone. Urumva nayo ntikira, ariko nibura iyo wambaye rinete urabona. Niyo pourcentage ntoya idakira, ariko izindi zirakira. Uburwayi bw'amaso ngo ni hereditaire, kuko mu papa ngo yari aburwaye, ngo nanjye narabugwaye n'umwana, bakumva nyine ko ari ibintu by'uruhererekane rw'imiryango. Nibyo uburwayi bw'amaso bushobora kuba hereditaire? Murakoze cyane. Uvuze ko hereditaire, mpita nibuka ko hari icyo nakubwiye dukunda kubona nacyo indwara bavuga ko ari indwara ziri chronique, izi indwara zidakira, buriya nyinshi muri zo zishobora kwangiza amaso. Diabete, hypertension, yewe n'izi infection nka VIH, tuberculose, ziri chronique zishobora kwangiza amaso cyane. Ubwo urumva nimba mu muryango harimo diabete, umubyeyi akaba yarahumye kubera diabete, n'umwana akaba yarwara diabete nayo ishobora kumuhumisha. Urumva yakubwira ko ubuhumyi mama yabugize, nanjye nkaba narabugize, ugasanga byaturutse kuri za ndwara zidakira zo zishobora kuba abantu bazihererekanye. Ikindi nazo no mu maso by'umwihariko hari indwara zidakira ziturutse mu muryango, nk'iyo glaucome nakubwiraga. Iyo glaucoma nayo ishobora kuba yaturuka mu muryango. Ibi by'amarinete, izi ndwara zivurishwa, dufasha abantu tubahaye amarinete, nazo zishobora guturuka mu muryango. Ugasanga mu muryango bafite nka miyopi, ugasanga miyopi abana barayifite, papa arayifite, na mu buzukuru ikazageramo, nayo birashoboka. Zirahari rwose, zishobora kuba zaba karande mu muryango bitewe n'uko abantu bagenda bazirerekanya mu muryango. Birashoboka, ariko si nyinshi cyane. Na allergie, izi ndwara za allergie abantu bagenda bishima mu maso, kuko allergie buriya ni uburyo umubiri wivumbagatanya bitewe n'ikintu uhuye nacyo. Ibyo bintu akenshi biba biri mu maraso yacu. Ushobora gusanga niba naragiraga allergie ku kirere, n'umwana mbyaye nawe ashobora kuba yayigira. Izo allergie zagera mu maso zigateramo uburwayi bw'amaso. Asima urabona ko nayo buriya ni indwara umuntu ashobora guhereza uwabyaye. Asima ishobora kuzamuka ikaba yatera allergie yo mu maso. Urumva nayo ni ya ndwara umuntu ahererekanyije na mugenzi we bitewe n'uko bavukana. Gusa pourcentage ntabwo iri hejuru, ntabwo aba ari nyinshi, ariko birashoboka. Nyinshi ishobora kwivuzwa abantu bagakira rwose. Turabashimiye cyane rero mwe mwese mwakomeje kubana natwe muri iki kiganiro. Tubibutse ko twagarukaga ku burwayi bw'amaso bijyanye nyine n'urugaga rw'abavuzi b'indwara zitandukanye bashyize hamwe imbaraga mu kwizihiza imyaka 10 uru rugaga rw'abavuzi b'indwara zitandukanye rubayeho. Bakaba rero bafashe gahunda yo kwegereza ibikorwa by'ubuvuzi abaturage. Uyu munsi turi mu kigo nderabuzima cya Mayange, aho bari gusuzumira indwara zitandukanye zirimo amenyo, zirimo amaso, zirimo kanseri n'izindi zitandukanye, indwara zitandura, kugira ngo bafashe abanyarwanda kuzimenya, kuzirinda, ariko no kuzivuza neza hakiri kare kugira ngo zidahitana ubuzima bwabo. Turabashimiye rero, ubwo tuzakomeza tugaruke ku bindi biganiro ku zindi ndwara zagiye zisuzumwa hano mu biganiro byacu bitaha. Mukomeze kugira ubuzima bwiza.